Thank you.
الزهار والبقوليه لفوق جاء الهدى الفضل قرر المسجد ازرع تمر وزخيف نيت وعي ماذا زال ومانيا ومانيا
Thank you.
Thank you.
Aussi tu vas à la chambre. Tu vas dire les cheveux, tu vas laisser. Tu vas dire quoi comme ça. Je vais dire la parole de toi. Abana bacu barimo baratwereka impano zitandukanye twabonye ko iruhande rw'amasomo n'ibitabo n'ibindi hari n'izindi mpano abanyeshuri bacu bashoboye turabanza rero gushimira imana kuko yarinze buri wese tukaba tugezeje igihe turi bazima hanyuma tugashima abateguye ibi birori cyane cyane tugashima pateri kuko ntekereza ko umunsi ku munsi ari uw'abana n'aba bana bakaba bashoboye kutwereka ibirori byiza bishimishije binejeje ndanashimira rero abantu bose bari aha kuko igihe kiba gitoroshye ari kubarimu abari igihe cyo gukora amanota gukosora kuba rero bigombye ku mwanya wabo baba bari aha nabyo ni iby'agaciro byagaragaje bimwe ko bakunda abana kubigisha kandi n'ibyo bategura babiha agaciro abahanga rero mu bitekerezo y'abantu baravuze ngo burya umwana washoboye kwidagadura ushoboye gukina imikino itandukanye mwatweretse hano buriya no kwiga yiga neza yiga neza kuko iyo umuntu afite umutwe utananiwe ashobora gukurikira ibyo yiga kandi akaba yanabikina mwatweretse rero ko atari amasomo gusa kuba ugiyemo ariko ujye gufata n'akanya mu kwidagadura mu mpano zitandukanye gusa nzi neza ko kugira ngo abajeri bajye bakunda za porotokole nyinshi ntibajye bakunda n'amagambo arambiranye ari nayo mpamvu nanjye abarambira cyane ko mbona n'amasaha ageze kure umunsi ukikiro gusa ntakiri uretse gushima nkavuga ngo ubutaha twiteguye neza nta nubwo twajya tugeze wenda ko igihembwe kirangira ahubwo twajya dushaka wenda byaba rimwe nko ku mezi abiri aho mwabitegura neza hanyuma tugatumira n'abaturanyi byaba na ngombwa wenda bakaduha no ku gafaranga wenda bishoboka umva rero gutangaza bishyiramo imbaraga ugategura neza ku buryo bitaba ibirori byo kureba gusa ariko byagira n'icyo bibasigiye nk'abanyeshuri cyane ko hari bamwe bajya babura ikaramu hari abajya babura ikaye yo kwandikamo ntekereza ko ibi birori mwabiteguye neza mugatumira abantu ako gakaramu n'ako gakaye uwagakeneye kukajya kabura ubwo rero iyo uri kubona amatara atari hafi arahari ntaho azabitekereza bijya kure kare nibyo nyine tuzinjira tugize n'icyo dutanga nabonye rwose hari impano zitandukanye orukeste rwose kuririmba neza n'ibindi bintu bitandukanye byatweretse byatugaragarije ko mushoboye kandi ko kurya ibintu byo gutwara umurongo bibasha kugenda neza gusa sinarangiza ntibabwiye ko ibyo turimo byose ibyo murimo byose nk'abanyeshuri bigomba kwerekezwa n'ikinyabupfura aha niyo mugenda izo mpano zose ntabwo yabareba basomemo ariko iyo mugiye n'ikintu tubanza kubona ikinyabupfura ndabasaba rero urabona ko n'aka kanya ikinyabupfura cyabaye nk'ikibananiye
n'ubuzima. Ikindi tuzajya mu biruhuko birimo na Pasika. Turabifuriza kuzagira rero na Pasika nziza n'ibiruhuko byiza, kandi tukabifuriza ko aho mugiye mutazajya ngo mutwarwe n'ibiri hanze aha. Mugomba kugira igihe cyo gufata agakaye kugira ngo muzagaruke ibyo babigishije mukizibuka. Muzaze ari ugutangirira kuri zeru, ahubwo muzagaruke n'ubundi mwarimu afite aho ahera kugira ngo tuzasoze umwaka neza. Buri wese icyo yifuza ni ukwiga no gutsinda, kandi gutsinda neza. Narangiza no kubabwira ngo tuzajya kwiruka neza, tuzagire na Pasika nziza. Murakoze. Ubwitange butugaragariza kutuba hafi, akatwitaho iyo tuvuye mu kibuga gukina.
turashima mu bwitange kutugaragariza kutagira isukari yo kutugarurira imbaraga kubonaniro tuba dufite iyo tuvuye mu kibuga abakinnyi nk'abana banyu barabishima cyane bivuye ku mutima uko bari bagaragaje ntitwakwibagirwa kandi ishyaka mudutera no kuhabagane iyo twaje gukora imyitozo muri wikende nk'uko twinjira muri icyo kigo tukaza twisanga ntihagire umuntu umwe adusagarira cyangwa ntatubuze kwiterera mu mapine ibyo byose nyakubahwa muyobozi turabibashimira cyane nyakubahwa muyobozi ibyo byose nuko tubigeraho turafite imbogamizi zituma tutagera ku ntego tuba twihaye nk'uko tubyifuza muri izo harimo nko kubura imyambaro y'abakinnyi n'ababyinnyi amayogi n'ibindi bikenerwa mu matorero ndetse no mu mikino tubura umupira wo gukina iyo byabaye ngombwa iyo batubwiye umupira umwe ugasanga uratobotse ubwo imikino yameze ikindi kibazo dufite nyakubahwa muyobozi hari abatoza bifashisha patoroli badufasha badutoreza abana haba muri voreboro ndetse no muri karadisoneri abiga kugenya indirimbo z'umuco nyarwanda nyakubahwa muyobozi aba batoza dufite kugera kuri iyi saha badufasha ku bwitange n'ubushuti dufitaniye nta gihembo batwatse nkaba nasaba ko nabashimira ko bantera amashyi ku bwitange bwabo abayobozi umubyeyi wacu si ibyo gusa mu rwego rwo kugira ngo misitika no kugira misitika isukuye kandi nziza ishingana bose twashyizeho karabu ishinzwe gusukura gurupe sikorero za misitika no kwiha ishusho nziza aho ari ho hose iyo karabu ifite icyivugo kigira kiti duharanire kugira misitika nziza kuruta uko twayisanze iyo karabu mu minsi mikeya murayibona ikaba ifite izina ryitwa ubwitange ikaba yaratangiye no gukora nk'uko n'imyigerere imbere y'amashuri asiga abandi na sinyatumba zabyubahira kuko hari jaride rwose gusa bazajya babanza kuzizamo kuzifotoreza ngo zayaratwishyura nyakubahwa abayobozi namwe bari n'abarezi bacu murerera muri ubu bundi bajya kuba abashyitsi bari inyuma dusuye muri ubu buryo rwacu namwe abanyeshuri murererwa muri ubu bundi barangije bifuriza kuzagira pasika nziza n'ibirungo byiza bifuriza kuzagira umunsi mukuru mwiza w'ubuzima bw'ubuzima bucunguye bakagira kubitangira ku musaraba ari we mwana wa Yesu Kristo kugira ngo abe ari we mwana murakoze umuyobozi w'ikigo adusoreze ndetse adushyira imbere y'imana twitonze dutuje twumve impanuro z'ubuyobozi dutuje bamwakiriye
Turagushimiye nyagasani ko wabanye natwe muri kano kanya tugushimiye ibyiza byose tuboneye hano ni ku buntu bwawe wabitugabiye uhabwa icyubahiro bibaye ngombwa rero ko tugiye gutandukana buri wese akajya ku icumbi ndasaba umugisha wawe uherekeze buri wese agere mu rugo amahoro maze nitwongera guhura ku wa gatanu tuzashima izina ryawe ngaha rero turakwinginze kugira ngo umugisha uherekeze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mukoro wa mwese.